Gahuri. Nje kuba president wari president amwimuye. Uramwimuye? Wari president ya kwimika. Nje kumena umuceri kugira ngo urumva. President tuzi numwe. W'imihanda. Abandi bandi nibyo mwamuje kwita. Naye ngiye kuba president. Sibyo se? Sha. Ni kudo YouTube. Ngonje kwanika umuntu. Kuki wo mu mihanda abantu bazi mu buryo bumwe cyangwa ubundi mbazaniye amabara. Gahuri. Kwici. Mbazaniye amabara bishatse kuvuga iki rwe nkwambi kubusa cyangwa ngusigire akimbere gusa kubera iki ni rwema ngiye kumwambi kubusa pe rwema tuzi ni nshuti yanjye ariko yihangana arabizi by'imihanda uko biba bimeze ngo the so called manager nanjye nje kumwita the so called president ako se the so called president sha ndakuzi iki do ngibi bizibiti ndabyizaniye kandebe nasanga ari ibintu biri falsifiye ejo nazakurikirana ngaho sinjye nzana ibintu biri mwambona ibintu biri falsifiye koma ari page nyinshi wa muntu ubi ubu twinjiye mu rukiko mutera gatebe mbaganirize yego komanda mbabwira iby'amatwi yanjye atigize yumva tubwira ubundi layira ngiye ibintu uvuga uri guseka mbabona biravugwa mbabona ari ibintu birimo imikino biravuga ko ngo hari abantu yari amafaranga sibyo mhm muno mu ma comment mujya mubibona hari abantu bavuga bati twebwe yaraturiye yaratwemeje mhm ariko reka kano kantu mbanze nkavugeho nta mugabo kiratambuye nta mugabo utagira ideni n'igihugu kigira ideni urumva Wasangana n'igira deni nkananzwe. Ubwo rero umugabo utagira deni ntabwo wakira rwose. Hano sindabyemeze. Mwese muri ijonjorera mukurikije ubyo ngiye kubasomera hano. Gusa mwe mutera gatebe. Utagafite yicare hasa kuba kabiro. Mhm. Urubanza ruratangiye. Ubu muraho. Ntabwo nishe umucamanza mutanyitendeka. Njewe reka ningire nkaho ndi secretary nari secretary Mhm Aku ndi secretary w'imihanda ntabwo ndi secretary w'urukiko naho byabica Sibyo Mhm Reka mvuge ko mbaye secretary wo ku mihanda Turatangiye rero Mhm Urukiko rwibanze rwa Gasabo ruri mu cyicaro cyarwo ruraburanishiriza imanza ruhaburanishiriza imanza nshinza byaha ruciye mu ruhame urubanza RP 0105 ku mpamvu runaka namwe murabizi by'amategeko Mhm ku rwego rwa mbere none kuwa tan nigiye rwaburanishirijwe narwo reka turusimbuke icyo dushaka kugaragaza hano ni ukureba se yaratsinze cyangwa yaratsinzwe Mhm ku bantu mu mushinja muri comment Hanyuma yaregwaga iki rero yaregwaga uburiganya reka dukomeze Mhm mu buryo bukurikira hanyuma rero haburana urega umushinjacyaha ubushinjacyaha buhagarariwe n'umushinjacyaha tan uyu nawe ari mu bwino sindi mu mugaruwa ku mihanda suwe mihanda uwa ndabwabwire ndi bwibandeho cyane ni rwema kuko we ari ku mihanda siwe yirirwa yanika abandi bantu natwe reka tuba umukozi muhamahoro rwema Pascal mwene wewe noneho abaregwa rero icyaha baregwa icyaha cyo kwihesha ikintu cy'undi hakoreshejwe uburiganya giteganywa mu gihanishwa iki ni ukuvuga rero uyu munsi icyaha yongwe akurikiranyweho RIB yatangaje akurikiranyweho ako ntabwo nabonye bisesengura hora Kutatisesengu ni nacyo rwema yaba ikigeye yarakurikiranweho icyaha cyo kwihesha ikintu cy'undi hakoreshejwe uburiganya bakabatwara amafaranga nyuma yo kubizeza kuzabona inyungu ngo bashore imari muri kampani yitwa sinzi nimbinga inemere kuyivuga yivuge nta kibazo barayizi kampani yitwa Chairman Chairman icyo ni chairman biri mu mpine ariko ubwo ni ibintu bisa nk'ibyo ngibyo ikorera mu muri Marezi eh wa mugabo ni numukire wa ariko bikarangira amafaranga batanze batasubije ndetse n'inyungu
bizezwaga ntazo babonye. Mhm. Urukiko nyuma yo gusuzuma imvugo z'ababuranyi ibimenyetso byatanzwe ndetse no kubihuza n'amategeko rusanga. Eh, rwibukije ko kujurira bikorwa mu gihe cy'iminsi 30 kuva urubanza rukimara gusomwa. Nuko rukijijwe kandi rusomewe mu ruhame none kuwa ryari. Tubwire ayo matariki 12 z'ukwa mbere 2023 nta ricyo mfite cyo kuvuga. N'urukiko rw'ibanze rwa Gasabo rugizwe n'umucamanza yitwa tan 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 tan. Umwanditsi akaba tan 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 tan. Ngayo nguko nuko filime yizinze Rwema bava ibakavuga ngo ni ukurikiyeho iki kintu cyanteye kwibaza ese koko birashoboka yuko uyu Rwema iki kintu yaba aragikoze akaba kidegembye hari hanze njya gukora ubushakashatsi ndacukumbura ngo akuru uru rubanza. Iyo mpamvu ndubasomeye mwabantu na muntu n'umwe ufite aho ari hejuru yitegeko. Ndashaka kubereka ko yakurikiranwe ahubwo bikarangira. Gasaro TV. Bakunzi ba Gasaro TV tubaha ikaze amerere mu mpande zose zisinda basuje abari mu Rwanda n'abamediaspora muri rusange. Turabakunda cyane. Ushaka kwamamaza tugane tuguhereze promotion isoza n'uyu mwaka wa 2023. Niba mbivuze neza, niba ntabivuze neza umwaka turimo mwese murawumuzi. Murawuzi. Reka nane ntangire ngukosore wa mugani w'uyu president w'imihanda nje kwanika hano. Ngaho atije kwanika. Turawuzi. Murawuzi. Turawuzi. Ni 2023 Laila ndi gutanga promotion. Nimero wambona ni 0788 2420 2022. Muze twamamaze ibikorwa byanyu. Batangiye kuza ndabashimiye cyane rwose muhabwa umugisha ndetse mbabwira ngo abampamagara namwe hatari iby'akazi mwabantu mwe mugerageze mwikubita gashye. Nahira hari umuntu wamagara nkagira ngo nikiraka nkaba numva nyine umuntu akagufata amasaha 5 akubwira ubusa. Hariko abamagara bansuhuza abakunzi banje n'ukuri yihanganira impamvu nkwesheje iyo jambo ngo akubwira ubusa. Hari gihe bari kukubwira ibintu ukabona njya bisubiyemo akongera bisubiyemo ubona ameze nk'ahasha kugumara ntago kandi biri muri business bitari muri business rwose. Nimero nimba ari y'akazi ni y'akazi. Hamagara umuntu muvuge niba uri umukunzi umugati gasaronda ukunda nta kibazo. Ibintu byo kuza ugafata umuntu ngo ariko ngo warusutse ibisuko byiza ibyo bikavaho ngo niri yashati yasaga neza ibyo bikarangira ngo ariko ngo ubuze kuseka neza ibyo bintu bitumara. Haruza akambwira kubatumirwa nka batanu ati runaka ibi nibi nibi runaka ibi nibi nibi urakumbwira ariko nkumva ndamukunze kubera iki kubera nyine binyereka yuko aba yabikurikiranye ariko turabakunda ratabashuru mujye mutubwira ubusa urumva nabwo turamurabwemerewe ko tuba twizanye hano ntabwo rimwe muwa mwatuzanye hano rego umwanyiragoye wa muntu muri Kigali umwanya tujya tubona tuzajya tubaganiriza yego ba ako tutari tubona bajye bihangana tuba turi kwirukanka imihanda dushakisha ubuzima sibyo se nibyo ako turabakunda bashuru n'ukuri mutazayavumva tuvuga gutya nta mutima mubi urumva nta gitima kibi umeze ute ndashimira imana n'abantu bajye ni sawa sawa cyane undishimye uzi ikintu kinshimisha ngahore njye kuba president wari president amwimuye uramwimuye wari president njye kwimika njye kunana umuceri kugira ngo urumva president tuzi n'umwe w'imihanda abandi bandi nibyo mwamugiye kwita naye ngiye kuba president ushingiye kuki nshingiye kubyo ngiye kubabwira ngahore kudatiremewe kudatiremewe iremewe kandi ushaka kwikora mu buryo ushakamo yo ku mihanda bano nimunyumve nawe aringize ngo yo ku mihanda none se Laila hari ikintu uvuze ati nje njye ariko ura ni kudetara oya tubivuze nabi ni kudo YouTube sibyo se sha ni kudo YouTube ngo nje kwanika umuntu kuki wo mu mihanda abantu bazi mu buryo bumwe cyangwa ubundi mbazaniye amabara kahore kwici mbazaniye amabara bishatse kuvuga iki rwe nkwambi kubusa cyangwa ngusigire akimbere gusa kubera iki ni rwema ngiye kumwambi kubusa pe rwema tuzi ni nshuti yanjye ariko yihangana arabizi iby'imihanda uko biba bimeze ngo the so called manager nanjye nje kumwita the so called president
ku akose the so called president sha ndakuzi do ngibi bizibiti ndabyizaniye kandebe nasanga ari ibintu birifalsifiye ejo nazakurikirana Singa nzana ibintu biri mwambona ibintu biri farisifiye muri ni page nyinshi wa muntu bi ubu twinjiye mu rukiko mutera gatebe mbaganirize yego komanda mbabwira iby'amatwi yanyu atigize yumva mumenye ngo rwema ni muntu tsi mujye mureka kwirirwa mubyibaza muri comment ngenda bibazaniye mu basobanurire uwariwe kubera iki rwema umuziye ntabwo yambwiye ngo ni so called manager nicyo gitumye umuziye reka nange mwite so called president reka mabaraye mabaraye ariko se ikindi kintu buriya comment nyanzi soma njye mbona mu ma comment abantu benshi bandika ibintu urumva ugasanga umuntu arimo aribaza ngo jewe reka ndabitsinda kubera iki ndabivugisha ukuri abantu benshi bara complaining muri comment ko Rwema ari umwambuzi ngo yabariganyije urumva ubwo buriganya rero n'ubwambuzi nibwo nje kubabwira hano nawe yarakwambuye ngenzanye ibimenyetso hano aha iki tuguteza amatwi nubikatamo ntago bituzahuza none se uje kuvuga ikiganiro hano hari urubanza rumwe muri nyinshi yaburanye iki cyo ndakivugaho nyuma nimba yaratsinze cyangwa yaratsinzwe turabisorezaho ku musozo ariko amafaranga y'abandi yari naramuhaga hago se tubwira ubundi Laira ngiye ibintu uvuga uri guseka mbabona biravugwa mbabona ari ibintu birimo imikino biravuga ko ngo hari abantu yari amafaranga sibyo muno mu ma comment mujya mubibona hari abantu bavuga bati twebwe yaraturiye yaratwemeje ariko reka kano kantu mbanze nkavugeho nta mugabo kiratambuye nta mugabo utagira ideni n'igihugu kigira ideni urumva Ndiyo kigira deni nkananswe. Ubwo rero umugabo utagira deni ntabwo wakira rwose. Hano sindabyemeze. Mwese muri ijonjorera mukurikije ubyo ngiye kubasomera hano. Gusa mwe mutera gatebe. Utagafite yicare hasa kuba kabiro. Urubanza ruratangiye. Ubu muraho. Ntabwo nishe umucamanza mutanyitendeka. Njewe reka ningire nkaho ndi secretary nari secretary akubu ndi secretary w'imihanda ntabwo ndi secretary w'urukiko naho byaba icyaha sibyo reka mvuge ko mbaye secretary wo ku mihanda turatangiye rero urukiko rw'ibanze rwa Gasabo ruri mu cyicaro cyarwo ruraburanishiriza imanza ruhaburanishiriza imanza nshinza byaha ruciye mu ruhame urubanza RP 0105 tan ibindi byo muri yuzuriza hari reka hano mbanze nisegure hari details nyinshi zimwe na zimwe sibyo tutari bushyira imihanda bitewe n'umutekano cyangwa se na n'uburenganzira hari amazina tutari bushyire ku mihanda yenda na code ntabwo tuvuga ngo tuyirangize code nimero ya telefone kuko nimero ya telefone ushobora kumenya uwo muntu ari we n'izina gusa Rwema we kuko ari we ngiye kwanika we amazina yenda yavuga niyo mpamvu code rero yisomye igice yego ku mpamvu runaka namwe murabizi by'amategeko ku rwego rwa mbere none kuwa nigiye rwaburanishirijwe na rwo reka turusimbuke icyo dushaka kugaragaza hano ni ukureba se yaratsinze cyangwa yaratsinzwe ku bantu mu mushinja muri comment hanyuma yaregwaga iki rero yaregwaga uburiganya reka dukomeze mu buryo bukurikira hanyuma rero haburana urega umushinjacyaha ubushinjacyaha buhagarariwe n'umushinjacyaha uyu nawe ari mu bwino sindi mu mugari wo ku mihanda si uw'imihanda uwo ndabibabwire ndi bwibandeho cyane
ni Rwema koko we ari ku mihanda siwe yirirwa yanika abandi bantu natwe reka tuba umukozi abaregwa aho ndavuga izina rimwe gusa harimo izina ryitwa Dieudonné Marc Odette utuye mu mudugudu aha naho ndasimbuka akagari byose n'umurenge ndabisimbuka na karere akarere ko byo ni Gasabo kuko twamaje kuvuga aho urubanza rwagire mwene rwaburanishirijwe mwene ubwo ni Mariko na mwene uri kuvusoma izina rimwe rimwe eh ndi gusoma izina rimwe rimwe yego ariko na karere na kagari byose ndagira gute ndabisimbuka kuko mu kagari hari umuntu wabazi mwiryo zina bagata bamenye uwo ari we hari kibazo akagari n'imidugudu no kurukigo kandi babara mubonyesho utugari two hari kibazo oya singombwa utugari n'ahantu duhuriye n'uri ku mihanda kuko sinakatuyemo na telefone nayo ntabwo ndi buyivuge ho niko ni 078 nk'ibisanzwe telefone zo mu Rwanda zose zitangirwa na 078 cyangwa 079 ariko iyo utenirwa na 078 eh na 072 da cyangwa 073 uwa kabiri rero yitwa Pascal mwene utuye mu mudugudu aha naho ndahasimbuka aba nabaregwa ubwo wa mbere kamere ku wa mbere Dieudonné uwa kabiri ni Pascal uwa gatatu Robert ubwo Pascal ninde niwe Muhamahoro Rwema Pascal mwene wiwe ababyeyi nabo ndabatsinda kuko ntabwo bari mu mihanda ariko wewe amazina yose ndayasoma ufite utuye mu mudugudu wa Kiyovu akagari ka Kimo umurenge wa Masaka akarere ka Kicukiro intara y'umujyi wa Kigali telefone rero ya ni 078 35 00 75 yunganiwe na metre uyu nawe ndamutsinda kuko nabwo yanyishyuye kandi rimwe na rimwe abantu batuba tubakorera publicity uyu rero Rwema we yitwa ngo ni Muhamahoro Rwema Pascal ariko rwe waduhaye amahoro shauri kimara Muhamahoro Rwema Pascal ubwo ngo ari mu baregwa nabaregwa abandi reka mbe mbaretse kubera yuko uw'ingenzi we dushaka mu hano twamubonye sibyo baragera muri bane iyi kopi ndi kusomaho abaregwa bari muri baragera muri bane ariko abandi bo nago batureba icy'ingenzi twamaje kubona Muhamahoro tugiye gusabiraho amahoro abarega rero abarega indishyi nabo ndabatsinda harimo uwitwa Bertrand hakabamo uwita Valence hakabamo uwitwa Ronald hakabamo uwitwa Marie Chantal Damien Deo Gracias na Modeste hari benshi bobo ubwo ni nabo barenga bane rero icyaha baregwa rero aha rero niho ruzingiye abo nabarega indishyi noneho abaregwa rero icyaha baregwa icyaha cyo kwihesha ikintu cy'undi hakoreshejwe uburiganya giteganywa mu gihanishwa iki ni ukuvuga rero uyu munsi icyaha yongwe akurikiranyweho ribe yatangaje akurikiranyweho ako ntabwo nabonye bisesengura hora kuca tisesenguye ni nacyo Rwema yaba ikigeye yarakurikiranyweho niko bimeze icyaha cyo kwihesha ikintu cy'undi hakoreshejwe uburiganya giteganywa kandi gihanishwa ingingo ya 174 y'itegeko nomero 68 bare 2018 ryo kuwa 30 z'ukwa 8 2018 riteganya ibyaha n'ibihano muri rusange kwihesha ikintu cy'undi kandi kuri iyi mihanda hari undi nayo tuzi kurikiranwa ibyo ngibyo nubwo we ataragira gute atarabihano aracyakurikiranwa sibyo kwihesha ikintu cy'undi dore rero inshamake y'urubanza ukuntu iteye uwitwa Alain Valence Leonard Marie Chantal Damien Deo Gracias Modeste
nabandi baregeye urwego rw'ubugenzacyaha abitwa Dieudonné Muhamahoro Rwema Pascal uyuwe muvuga yose Robert na Therese icyaha cyo kwihesha ikintu cyundi hakoreshejwe uburiganya bakabatwara amafaranga nyuma yo kubizeza kuzabona inyungu ngo bashore imali muri kampani yitwa sinzi nimbinga inemere kuyivuga yivuge nta kibazo barayizi kampani yitwa Chairman Chairman chai icyo ni chairman biri mu mpine ariko ubwo ni ibintu bisa nk'ibyo ngibyo ikorera mu muri Marezi wa mugabo ni numukire wa ariko bikarangira amafaranga batanze batasubije ndetse n'inyungu bizezwaga ntazo babonye abaregwa bose baburana bahakana icyaha bavuga ko ntacyo bakoze shalaira ibyo nubwo no kubihimba reka ndebe singebira reka ndebe singebi oya reka ko ntacyo bakoze ko batangaga amafaranga bakinjira mu bucuruzi bwa e-commerce nuko nyuma Minicom ikaza kubihagarika abatanze amafaranga ndetse na nabo bagahomba ko rero kuba batarabwiye amakuru yuko ubwo bucuruzi bwakoraga ndetse no kuba Muhamahoro Rwema Pascal yarafashaga kubaha amafaranga ya electronic cryptocurrency murabizi ibintu byantuze bitamubera icyaha abatanze ikirego baregera kandi ubugenzacyaha banatanze ikirego mu rukiko buririye ku kirego cy'ubushinjacyaha basaba gusubizwa amafaranga batanze ndetse n'indishyi zitandukanye urukiko nyuma yo gusuzuma imvugo z'ababuranyi ibimenyetso byatanzwe ndetse no kubihuza n'amategeko rusanga abaregwa reka ikingi kimbe nyiretse ndakizana ku musozo nkuko nabibamenyesheje tumenye ngo yaratsinze cyangwa yaratsinzwe reka turebe icyo bita imiterere y'urubanza hari gufite amakopi menshi aya makopi ko mbona yanyujurije telefone mu bihe bitandukanye urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB rwakiriye ibirego by'abantu batandukanye barimo Alain Valence Marie Chantal Damien Deo Gracias ya mazina yose turunduriye Modeste basaba gukurikirana abitwa Dieudonné Muhamahoro Rwema Pascal Robert Therese kuba barabakoreye ubwambuzi bushukana bakabatwara amafaranga nyuma yo kubizeza imali muri kampani yitwa CHY More Limited ubwo reka mbivuge mu buryo babihinnyemo ikorera muri Malaysia ariko bikarangira abatanze amafaranga inyungu bizezwaga ntazo babonye ndetse n'amafaranga batanze muri kampani ntayo basubijwe Muhamahoro Rwema Pascal yari yararezwe mu rundi rubanza rufite nimero 01333 hamwe n'undi nyine bareganwe nawe ndavuga izina rimwe rutaruru ubwo kandi urumva ari ni imanza zinga ntabwo nabwiye ngo ibyo ngiye kusomera ni rumwe mu manza yaburanye hamwe na Dieudonné maze mwiburanisha ryo kuwa 18 z'ukwa 10 2022 urukiko rufata icyemezo cyo kuzihuriza hamwe kubera ko imikorere y'icyaha ndetse n'icyaha baregwa ari kimwe nk'icyo Muhamahoro Rwema Pascal yari yarezwe mu rubanza rutandukanye n'urunguru narwo rufite kode bitandukanye kode yo hejuru nuko ntari buzisome imwe urubanza rumwe rutangirwa na 013 ubwo ni kode ya mbere urundi rubanza rutangirwa na 010 urumva ko ari kode zitandukanye maze zimaze guhurizwa mu rubanza rumwe ruhindura nimero ruba urubanza rufite indi kode nayo ntari busome yego hano turi kumvikana neza aho bigeze muri kunyumva
cyangwa ntabwo muri kunyumva nongera akavari imeho gake. Ariko papa mihanda nyihanganire nyihanganire abantu bifuzaga kumenya ese ko kibivugwa muri comment ni byanyanze. Byatumye rero genda nkacukumbura nkabazanira akari murori ngayo nguko rero katwikomereze. Ubushinjacyaha nabwo bwaregeye urukiko abitwa Dedone Muhamahoro Rwema Pascal Robert Therese aho buvuga ko bubakurikiranyeho icyaha cyo kwihesha ikintu cyundi hakoreshejwe uburiganya bushingiye ku mvugo z'abarega aribo Ale Valence Leonard na Marie Chantal Damien ya mazina yose twavuze hano hejuru harimo na ba Modeste murabumwabumvisha yego urumva ndetse n'imvugo z'abaregwa barimo urumva yego ya mazina yose navuze hano hejuru yose na mazina menshi agera nko muri atandatu tugiye kugenda tuna yavuga mu wa magani tukayatuvuga ati ya mazina nkuko mwayumvishe ahabanze twisomera ubudahanini kuri Muhamahoro ngo nimvugo z'abaregwa barimo ya mazina n'ubundi twavuze hejuru yose y'abaregwa gusa ariko Muhamahoro ntago yaburamo arimo shara muti w'amenyo wa mukobwa Rwema Pascal rwose amazina yari no muri caps lock urumva ngo hamwe n'ibimenyetso birimo telefone videographer gakurebe rwose baze kuri body language yawe urumva urangijishije aho naringeze ni paragraphe byinshi ngo harimo n'ibimenyetso hamwe n'ibimenyetso birimo bordereau de versement zitandukanye harimo iz'amafaranga y'u Rwanda miliyoni imwe n'ibihumbi magana inani na bitandatu yatanzwe n'umwe muri babandi bareze ayaha Rwema Muhamahoro Pascal bushingiye kandi kuri historique ya mobile money ya Valence igaragaza ko Valence yoherereje Rwema Muhamahoro Pascal ibihumbi magana atatu na kimwe ku mvugo z'umutangabuhamya nawe ntari buvuga amazina ye Yusuf ntabwo ndabivuga yose nta kibazo irimwe Eugene n'abandi barimo batandukanye bemeje ko bazi neza imikorere ya CHY More Company uburyo abantu bashoramo amafaranga yabo ariko nibayasubizwe ndetse aba batangabuhamya bemeza ko nabo byababayeho ubwo bashoyemo amafaranga yabo muri ya kampani nyine twakomeje kuvuga bikarangira muri kumva bikarangira ntayo basubijwe nibyo bijejwe batabibonye abasaba abandi ba kabiri ndetse na bordero zigaragaza ko abarega batanze amafaranga yabo bushingiye kandi ku itangazo ryatanzwe na Minisiteri y'Ubucuruzi n'Inganda ihagarika ibikorwa bya Chai Company igaragaza ko ibyo basabiye ibyangombwa muri RDB atari ibyo barimo gukora urumva ko iyi kampani nayo ishobora kuba yari gukora mu buryo butemewe cyibyo akaba ariho buhera busaba ko bahamwa n'icyo cyaha maze bagahanishwa igihano cy'igifungo cy'imyaka itatu n'ihazabu y'amafaranga y'u Rwanda ibihumbi miliyoni eshatu hano habayemo kwibeshya kuko nta mafaranga ibihumbi miliyoni eshatu bibaho ahubwo ni miliyoni eshatu sibyo kuri buri wese Muhamahoro rero akaza agira ati Muhamahoro Rwema n'undi mubo bari kumwe Robert n'undi Therese bose baburana bahakana icyaha bakurikiranweho bagasaba urukiko ko rwabagira abere bya bindirirwa yigisha abantu ngo mujye kuri solutions murebe uburyo kibuzaga mwigaranzura abantu
nguburyo cy'abantu bazi kuburana ariko reka mbibutse hano yuko nubwo wamenya kuburana bingana gute n'antu wacikira ubutabera mhm sibyo yego kuko hano abantu banyumve neza ntabwo bari bujye kwiga ibyo bazajya baburana bana teknika mu manza ngo bibwire ko bazacika ubutabera aho bagira gute aho babugomba guhana aho babugomba guhanwa sibyo yego uyu we ntacyo muvugaho kuko ntabwo ari imihanda reka dusimbukire ku ingingo ya 28 y'itegeko numero 027 bare 2019 ryo kuwa 19 z'ukwa 9 bare 2019 ryerekeye imiburanishirize y'imanza zinshinja byaha rufata ibyemezo cyo kuburanisha adahari Maître uyu ntavuza amazina nawe wunganira abaregwa nawe avuka ko nta cyaha bakoze agasaba ko barenganurwa bagahanagurwaho icyaha bakurikiranwe hano ni handi nyine mu muri kuburana umwe avuga ati genda umwere rwose kandi nubwo warafatiwe mu cyuho uravuga ati ndi umwere rwose ubundi nta muntu mu rukiko upfa mvukoresheje iryo jambo upfa kuko ari n'abahita bemera ibyaha sibyo upfa kwemera yuko yakoze icyo kintu agasaba ehe hanyuma uyu Ale Valence Ronald na Chantal Damien ni amazina y'aba bantu bose nyine twakomeje kuvuga barezi sibyo nabo bisunze ikirego cy'ubushinjacyaha batanze ikirego basaba gusubizwa indishyi zitandukanye ibibazo bigomba gusuzumwa muri uru rubanza muri kunyumva ndagukurikije cyangwa uraranga bibereye mu byawe ndagukurikije ijana ku ijana kumenya niba ibimenyetso ubushinjacyaha butanga byemeza nta shiti ko uyu Dieudonné na Muhamahoro Rwema Pascal n'aba bandi bari kumwe bo sina ngombwa sindimo no kukomeza kubavuga rwose uwo ndeba hano ni Muhamahoro bakoze icyaha cyo kwihesha ikintu cy'undi hakoreshejwe uburiganya akurikiranweho kumenya ibihano aba bombi harimo nyine na Muhamahoro Rwema Pascal bahanishwa mu gihe bahanwe n'icyaha kumenya niba indishyi zitangwa muri uru rubanza hano twaye turi kureba ibibazo bigomba kugira gute gusuzumwa mu rubanza reka rero turebe isesengura ry'ibibazo bigize urubanza uru rubanza rwa Rwema Muhamahoro Pascal gahore aragira ati harasuzumwa nimba ibimenyetso ubushinjacyaha butanga byemeza nta shiti ko uyu Dieudonné n'abandi bari kumwe ariko by'umwihariko Muhamahoro Rwema Pascal bakoze icyaha cyo kwihesha ikintu cy'undi hakoreshejwe uburiganya akurikiranweho Ingingo ya 43 y'itegeko nomero 68 wewe 18 byo kuwa 30 bare z'ukwa 8 2018 riteganya ibyaha n'ibihano muri rusange iteganya igihe iteganya igihe habaho uburyozwa cyaha aho iteganya ko icyaha kiryozwa uwagikoze ubwe wafatanyije nawe kugikora cyangwa icyitso cye umuntu ukora icyaha abiba abishaka niwe uhano iyi ngingo yumvikanisha abantu bagomba kuryozwa ibyaha cyangwa se icyaha sorry abantu bagomba kuryozwa icyaha aho yerekana ko kiryozwa uwagikoze ubwe uwo bafatanyije kugikora ndetse n'icyitso cye cyangwa cyabo kandi ko ugikoze abishaka ariwe uhano byumvikana ko niyo icyaha cyaba ariko nta bushake buhari uwagikoze abatagomba guhanwa keretse iyo ubwo bushake bwari buhari hano rero abantu bataza kuramirwa bakagira ngo turimo turabasomera amategeko wa mugani nanone bataza kurambirwa kuko ntabwo turimo twigisha amategeko hano ariko aho birimo bigana muri kuhumva ese wowe kugera hanga uri kumva yaracakiwe cyangwa niyacakiwe ndabona warana wana urayimpaye
hanyuma se aho warugeze ndahabonye komereza nyunganira ntumunyamategeko nyunganira mbivunaguremo ndabona nasigaye ibintu byinshi cyane nibyinshi haragira hati ubushinja cyabavuga ko ibimenyetso byose bagatanze byemeza ko Muhamahoro Rugema Pascal na Robert Therese bakoze icyaha cyo kwihesha ikintu cyundi hakoreshejwe uburiganya eko nta shiti niwe nta shiti uburiganya ubwo bakoresheje uburiganya ubwo bizezaga abarega gukora ishoramari muri company ya Chaimal Company Limited bakabizeza kuzajya babona inyungu bitewe n'amafaranga umuntu yashoye muri iyo kampani bituma babaha amafaranga yabo babizi neza ko ibyo babizezaga barimo bakora oya batazabyubahiza ndetse banazi neza ko ibyangombwa basabye RDB atari byo barimo bakora ko byose bigaragaza uburyo barimo bategura kuzabariganya ibyabo ku maherere ko rero bigize icyaha cyo kwihesha ikintu cyundi hakoreshejwe uburiganya ko rero bagomba kugihanirwa ko bagomba kugira gute kugihanirwa hakaza rero tugeze ku papuro rwa karindwi nina byinshi kubi Muhamahoro Rwema Pascal aburana hakana icyaha aregwa akavuga ko ari umu agent w'amasosiyete atandukanye mpuzamahanga kandi akaba yaranazamamarizaga harimo kampani runaka ntago ngiye kuzamamariza zirazwa mu Rwanda niyo sosiyete ya Chaimal Company ko icyo yakoraga ari uko bamuhaga amafaranga abanyujije kuri konti ye kuko ari we warushinzwe kuyakira nawe akaba amafaranga yo mu koranabuhanga ryakoreshwaga muri iyo kampani cryptocurrency kandi ko abinjiraga babonaga ko konti zabo zikora ndetse hari n'amafaranga bagendaga babikuza ko kubikuza byahagaze ubwo Minicom yabihagarikaga ko rero atakaba yaryozwa ayo mafaranga ko icyo yakoraga ari ukubahindurira amafaranga bamuhaye muri iyo cryptocurrency bakoreshaga bagura amayinite muri iyo company nkuko andi masosiyete nka abikora ko ubaha amafaranga bakaguha andi kuri simcard yawe kandi ntawe yigeze avuga ko business ariye cyane ko nuwo babwiraga kwinjira bamwerekaga ibyangombwa bigaragaza ko iyo sosiyete ari mpuzamahanga ikorera ku ikoranabuhanga nubwo yahawe uburenganzira bwo kuba yakorera mu Rwanda abandi rero ni ba Robert na wabu yaburanye hakana icyaha ndumva ba Robert ubu niba ngombwa bwo kubatindaho ntabwo turabatindaho kuko bo ntabwo bari imihanda hanyuma rero hakaza na Teresa nawe yaburanye hakana icyaha twikomereze ku bandi baye ko turi kuri Muhamahoro Rwema Pascal naye afashe mu mutwe amazina turi kuri Muhamahoro Rwema Pascal aho bagira bati urukiko rero uko rubibona ntabwo dushaka kujya mu kubatindira mu bintu byinshi cyane urukiko rusanga abarega bose barega bavuga ko bashishikarijwe gutanga amafaranga ndetse bakayatanga bayaha umwe mu bo bari bafatanyije ndetse na Muhamahoro Rwema Pascal sibyo babandi bane ariko by'umwihariko Muhamahoro Rwema Pascal niwe turiho hano babijeje ko bazabona inyungu zibakomotseho ndetse n'abaregwa bagahuriza kukwiregura bavuga ko icyo bakoze ari ukubabwira uko kampani yakoraga ndetse n'uko iyo business yakoraga bamara kubyumva bakemeza ko bamara kubyumva bakemeza kuba abanyamuryango bagafungurirwa username na password bibafasha kwinjiramo noneho Rwema Muhamahoro Pascal akabafasha kwinjiramo bakamuha amafaranga asanzwe
nawe akabaha amafaranga yakoreshwaga yo mu rwego rw'ikoranabuhanga muri kubyumva hano bo bamuhagara kid amafaranga cyangwa ngite cash sibyo ugiye kugura amayinite uratanga amafaranga afatika bo bakaguha ayo mu muyaga niko byita ngo nayo mu mwuka yego abanyamuryango ngo yo mwikoranabuhanga cryptocurrency bakaba babaye abanyamuryango bemewe urukiko rukaba rusanga ibi bakoze bitafatwa nk'icyaha kubera ko amafaranga yatangwaga ku bushake bwabo bazi bazi ko bayatanze kubera kubera e-commerce kuba rero Minicom yarahagaritse ubwo bucuruzi ivuga ko ari ubucuruzi bunyuranyije n'amategeko bikaba bitababera icyaha igihe amafaranga abaregwa bakiraga nabo batashyiraga mu mufuka wabo cyane ko ubushinjacyaha butabashije kugaragaza niba ayo mafaranga barayatangaga akaba ayabaregwa ubwabo bwite reka mbabwire Rwema ndamuti Rwema nagi bindi ubyemere ko rero uko gushidikanya kwerekana ko kutabaye kubashyiraho uburyozwe cyane ko kandi mubarega harimo abiyemerera ko Minicom ubwo itari yakabihagaritse harabakiraga amafaranga y'inyungu akomotse kuyo batanze hano mwanyumvishe kampani nubundi yagiraga gute mbere Minicom itarabihagarika amafaranga abayashyiragamo n'ubundi barayabonaga nyunganira munyamatege wari ugeze ngo reka mbivunagure urukiko rusanga kandi ntaho rwahera rwemeza ko abaregwa bakoze icyaha bakurikiranyweho igihe ubushinjacyaha utagaragaza ko amafaranga abarega batangaga yabaragiye mu mutungo bwite wabo barega kuko nabo ubwabo harimo abiyemerera ko amafaranga batangaga bayahabwaga mu buryo bw'ikoranabuhanga bagahabwa ijambo n'umubare banga ugomba kubafasha kwinjira muri iryo koranabuhanga bacururizagamo byumvikane kandi ko ayo mafaranga batangaga ari amafaranga afatika nuko bagahabwa amafaranga y'ikoranabuhanga ibyo rero bikaba bitabaviramo icyaha kuko kuba barahombye amafaranga yabo ubwo Minicom yahagarikaga ubwo bucuruzi bwa online bityo bikagira n'ingaruka mu kuvunjisha aya mafaranga y'ikoranabuhanga mu mafaranga y'amanyarwanda bikaba bitari bigishoboka cyangwa byemewe urukiko rurasanga nta mugambi mubisha wo gukora icyaha abaregwa bagize hashingiwe ko nta ruhare bagize rwo kugira ngo Minicom ihagarike ubwo bucuruzi kandi bikaba bigaragara ko mbere y'uko ubwo bucuruzi buhagarikwa abaguze imigabane mbere babonaga inyungu mu buryo busanzwe kuba rero hari abinjiye nyuma Minicom ikabuhagarika batarabona inyungu bemerewe rukaba rubona bitafatwa ko bakoze icyaha kuko nta ruhare babigizemo cyane ko nabo bagaragaza ko hari amafaranga yabo yaburiyemo kuko nabo bari abanyamuryango bafitemo imigabane bityo bakaba badahamwa n'icyaha cyo kwihesha ikintu cy'undi hakoreshejwe uburiganya Rwema ngira ngo murabyumva tutari bugiye no ku cyemezo cy'urukiko hano muhise mwumva icyabaye hanyuma kubigendanye dusa n'abanasuza kuri Muhamahoro Rwema Pascal n'uyu witwa Dieudonné na ba Teresa ngo igihano bahanishwa mu gihe baba bahamwe n'icyaha ubushinjacyaha buvuga ko abaregwa bose bahamwa n'icyaha bakurikiranywe maze bagahanishwa igihano cy'igifungo cy'imyaka 3 n'ihazabu y'amafaranga y'u Rwanda ibihumbi miliyoni ariko ndabona miliyoni 3 hano habayemo kwibeshya ni miliyoni 3
ibi ngibi byo no ku ruhandi rw'ubushinjacyaha uko mubibona ubushinjacyaha bo ibyo basabirwaga ni ubushinjacyaha hanyuma turebe urukiko rwo rwabyanzuye gute yego cyemezo cy'urukiko dusimbukira kuri konkrizyo rwemeye kwakira ikirego rwashyikirijwe n'ubushinjacyaha kuko cyatanzwe mu buryo bukurikije amategeko rugisuzumye rusanga nta shingiro gifite ntabwo ukiri president cyitsinege pe rwemeje ko uyu Dieudonné na Muhamahoro Rwema Pascal n'abandi badahamwa n'icyaha cyo kwihesha ikintu cy'undi hakoreshejwe uburiganya bari bakurikiranweho 25 kagira ngo abaregwa izo ndishye none se ubu ngubu urabona bisekeje weba intebe y'imihanda nyimbuze hoya ari kuva kandi kan abaregwa izo ndishye ari bo Dieudonné Muhamahoro Rwema Pascal Robert na wawo undi Teresa n'umwunganizi wabo tantantata biregura ku kirego cy'indishyi bavuga ko nta cyaha bakoze ko rero nta mpamvu yo kuba baregwa indishyi bagasaba ko ikirego cyabo kitagomba kwakirwa urabyumva yemwe mujye kwa Rwema Solution ntabwo byoroshye ubu nanye ndayiyobotse nandi undayobotse ndayobotse pe Laila none se nukuvuga rero abantu biruko batuka Rwema se simbona rutegetse ko amagarama y'uru rubanza aherera mu isanduku ya leta ariko abantu mutuka Rwema muri aho none se nguje kumwanika ubundi ngabantu tuka Rwema nayi nawe ndababaye nge nago ariko narinje kumutuka narinje kwimenera umuceri none eh nawe ko birangiye umuceri wanze kuva mu isafuriya hari umugabo utajya mu nkiko se nta umugabo udakira yabanje kugera gute wa muntu eh ravuze bajya bavuga ngo ubugabo mbwa bugira gute ngo buseka umugabo mugaseka imboye eh uri wageze mu rukiko nabwo nta nubutandukanye n'imbwe hari ahantu ibonye uhavuye nako namuseka Rwema dore none dusoza isaha n'isaha wakwisanga ngo icyemezo cy'urukiko rwemeye kwakira ikirego rwa icyemezo cy'urukiko rwemeye kwakira ikirego rwashyikirijwe n'ubushinjacyaha kuko cyatanzwe mu buryo bukurikije amategeko rugisuzumye rusanga nta shingiro gifite urumva Dieudonné Muhamahoro Rwema Pascal na Robert Teresa badahamwa n'icyaha cyo kwihesha ikintu cy'undi hakoreshejwe uburiganya bari bakurikiranweho rwemeje ko ikirego cy'indishyi cya tantantantantanta Bertrand ariko reka mvuge rimwe Valens Ronald Chantal Damien Edo Gracias na Modeste nta shingiro gifite rutegetse ko amagarama y'uru rubanza aherera ku isanduku ya leta aherera rwibukije ko kujurira bikorwa mu gihe cy'iminsi 30 kuva urubanza rukimara gusomwa nuko rukijijwe kandi rusomewe mu ruhame none kuwa ryari tubwire mu matariki 12 z'ukwa mbere 2023 ntari cyo mfite cyo kuvuga n'urukiko rw'ibanze rwa Gasabo rugizwe n'umucamanza yitwa tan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 t
ko nuko filime yizinze Rwema babasinze cy'umutwe aba bakubise hasi nange ubwo mba ndahombye urumva ibyari binzanye urumva nkamye kimasa oya ariko wari ubizi ngayo nguko nuko byagenze nuko rero nguko ibintu bigenze mwabantu mwe abantu mwabonye ntangira nikangatura amakangato urumva ngo nje kumwanika suko ntarinzi imyanzuro y'urukiko uko byagenze suko ntarinzi ko byarangiye atsinze urubanza ahubwo nashakaga kubanza gusasira mbanze mbasomere urubanza rwose uko rwagenze nanasubiza hari abantu njya mbona muri comment
bandika ngo barahejejwe ngo barariwe ngo rwema bakamurimira hitaka bakagira gute ngo yabari amafaranga yabo ngo muri ngo ni ukurikiye ngo muri iri ya company ya CHY Moru Rwa Limited urumva ibakavuga ngo ni ukurikiye iki kintu cyane kwibaza ese koko birashoboka yuko uyu rwema iki kintu yabara gikoze akaba kidegembye hari hanze njya gukora ubushakashatsi ndacukumbura ngo akururu rubanza iyo mpamvu ndubasomeye mwabantu na muntu n'umwe ufite aho ari hejuru yitegeko nashaka kubereka ko yakurikiranwe ahubwo bikarangira tsinzu rubanza bitewe n'iki n'imiterere y'urubanza uko rwagenze nkuko na rubasomeye ubwo rero abantu mwirirwa mu mushinja urumva ngo ni umujura ngo yarabibye kandi mvuye hanga nkabibasobanurira ejo nabatamo ni muzambaza nuko byagenze yababuriye pe rwema ngo mu rukiko nuko byagenze mba ntanze imiburo kuko hano aba bantu na abantu banje urumva ntabwo ndi bukomeze kubona bita mu mazi kandi nigize mbonaho yivugira ngo azajya afata buri gitutsi n'umushinja bita ibinyoma ngo azabijyana mu rukiko muzamwishyura menshi nawe wabuze ngo uje kumwambika ubusa simba umwambitse se ndaba umwambitse ipantaro yanze kuvamo ipantaro yanze kuvamo mnyihanganire murakoze bashye Laira hanyuma rero no kuvuga ngo uyu munsi wa mugani icyo nsorijeho nicyo igaragaza ko ntawe uri hejuru y'amategeko nawe nta muntu uri hejuru y'amategeko gihe kingi kimba nkizanye kugira ngo nerekane hari abantu bajya muri comment bakindira ibyo bishaka kandi noneho ugasanga muri baba ndibiyandikira ibyo bashaka hagahita haza umuntu uri iriya akurira kuri icyo kintu ashaka kugaragaza yuko hari abakorerwa hari abo ubutabera butareba agahita cyurira ugasanga no kubisanisha no gushaka gusebya ubutabera bw'igihugu iki kintu oya hano narindi mu buryo bwo gukiriyaringa kino kintu sibyo abantu ba complaininze cyane kuri iriya kampani murabyiyumvira urubanza rwose ndarubasomeye nimba ari nuwagushutse ngo uje wandika comment uvuga ibintu utazi ngibi byo utazi ndabikumenyesheje uzajye ubutaho uvuga ibyuzi ngayo nguko rero akaba ari Laira akaba byariberaga mu rukiko rw'imihanda Panara yanze kuvamo pe Laira ndagushimiye cyane ariko ndakubatse noneho nsinzongera kuvuga nagusongera kuvuga aho nzongera kuvuga ubu ngo ni president ntago ari the so called president of the oya ntago ari the so called hari ariko nzamukomakoma ariko se ubundi hari ariko se ubundi president na presidente na titre zitandukanye ubwo ntacyo naryo ndarigumana Sawa urakoze cyane Laira Imani gumugisha. Thank you so much. Nizera ko rwema nakwiki ibi bintu turaza kureba ejo ndi nawe nyari we yasubije muri comment. Ndaza kureba ko ari cyabivugaho. Ndagushimiye cyane. Urakoze cyane na panaro yanze kuvamo pe yangana. Gasaro TV.